Reka nkwifuriza amahoro y'Imana dukomeje kubana ku Mvano TV. Ushimire ko wakoze subscribe cyangwa ukaba utarayikora ariko ukunda ibiganiro tukugezaho. Aka kanya tuje kukugira inama cyangwa kukugezaho uburyo butanu wakabaye ukoreshamo umushahara wahembwe bwa mbere. Ntabwo twirengagije ko kubona akazi ari ibintu bikomeye cyane kandi bigoye muri iyi minsi, ariko kandi birashoboka. Harimo benshi bakabura, hari n'abandi bakabona. Aha ngaha rero tuje kukugezaho zimwe mu nzira wakwifashisha kugira ngo ukoreshemo amafaranga mu buryo bwiza wahembwe bwa mbere. Uburyo bwa mbere ugomba gukoreshamo amafaranga wahembwe bwa mbere ni ukwita ku madeni yawe. Aha ngaha rero akenshi cyane iyo umuntu arabona umushahara bwa mbere agajya atandukana no kuba afite utuntu tw'utudeni tutishyuye. Aha ngaha rero mu gihe uri buhembwe ngo bibaye byiza, wakabaye utekereza ku madeni wafashe, rimwe na rimwe ukaba wenda warayanditse ahantu ugashaka uko wayakora cyangwa uko wayakemura. Ariko ikintu cya mbere cyo gutekereza mu gihe wahembwe bwa mbere ni amadeni wafashe. Ikindi cyo gutekerezaho kandi ku muntu wahembwe bwa mbere ni ugutekereza abantu bagufashije mu gihe wari utarabona akazi. Aha ngaha cyane bakaba bibanda ku bantu batumye ubona ako kazi kawe. Urugero, umuntu waguhaye amakuru ajyanye n'itangazo, haya amakuru ajyanye no kwitegura interview, wagutije imyenda yo kujyana yose hamwe n'ibindi bintu by'ingenzi waba warakoze kugira ngo ako kazi ukagereho, bibaye byiza bakaba batekerezaho gashahara ka mbere. Akenshi rero ngo abantu bagire neza baba batiteze ko hari neza irabagarukira kubera yuko wenda umuntu akubwiye ibyo bazakubaza cyangwa gufashije. Bo rero biba ari ingirakamaro kandi batabyitayeho wenda batabibaze nk'abashoye imari. Gusa biho rero nk'umuntu wagiriwe neza ngo ubizirikanye, byaba ari byiza cyane ukaba wabagurira impano ukazibashyira cyangwa se rimwe na rimwe baba banywa agacupa mukicarana mukagasangira ukabashimirira icyo ubashakira. Ababyeyi bawe nabo kandi bakabaye baza muri abo bantu bagufashije mu kwitegura akazi kubera yuko bo baba baragufashije guhera ukiga kugera ukabonye. Ubwo mu bantu bo kuzirikana rero ni abantu batumye ubona akazi hamwe n'ababyeyi n'abavandimwe bawe. Ikindi kintu cya gatatu kandi wakabaye ukoreshaho amafaranga yawe ni ukwiyitaho. Igihe wabonye akazi ni byiza ko ushaka ukuntu wenda wakwitaho, rimwe na rimwe ukavugurura imirire cyangwa se ukanambara neza, ukanakora n'ibindi bintu wumva bigushimishije. Kubera yuko amafaranga abiriho gufasha abantu gukemura ibibazo bafite akenshi. Kugura imyenda myiza rero, kandara, inkweto, hamwe n'ibindi bintu bikugaragaza neza, nacyo ni ikintu ukwiye kwitaho. Ukanazirikana ko utagakwiye gukomeza kwizirika umukanda mu gihe wabonye akazi ukanatangira guhemba umushahara. Ikindi kintu cyo kwitaho kandi mu gihe wahembwa amafaranga ya mbere, gutangira kuzigama. Kuzigama ni ibintu bigoye cyane kandi by'ingirakamaro mu buzima bwa buri munsi. Aha ngaha rero iyo watangiye kuzigama guhera ku mushahara wa mbere, bigufasha gukomerezaho kandi ya nkoni uzitwaza mu minsi iri imbere ugomba kwica karukana yibika kure. Aha ngaha rero ngo igihe wahembwa bwa mbere, ni byiza cyane ko utangira no gutekereza uburyo bwo kuzigama nubwo waba ufite ibindi bintu usabwa gukemura. Ubundi buryo bwiza kandi bwo gutakazamo amafaranga yawe wahembwe bwa mbere ari nabwo bwa nyuma ni ugufasha abakene n'abandi babikeneye. Aha ngaha ni ibintu byiza cyane ngo gufata umushahara wahembweho bwa mbere ukawifashisha ufasha abakene n'abandi babikeneye, abatagira aho baba se, abashonje. Ibi ngibi ni ukubera yuko ngo abantu twemera yuko abantu batanga aribo bagira umugisha kurusha abahabwa. Aha ngaha rero ngo ushatse wabifata nko guhesha umugisha wenda wa mushahara wawe cyangwa ka kazi kawe, ariko ngo ni byiza cyane ko ku munsi wahembwe bwa mbere ugomba gukuraho amafaranga runaka ukayafashisha ababikeneye. Tugushimira dukomeje kubana ku Mvano TV, twari turi kukugezaho uburyo butanu wakabaye wifashishamo umushahara wawe wahembwe bwa mbere. Ukabonyemo kwishyura amadeni, gushimira abagufashije kugira ngo ukagereho ako kazi, kwiyitaho, gutangira kuzigama, hamwe no gufasha abakene n'abandi babikeneye. Naha buri wese rero kubitekerezaho, yarangiza akazabishyira mu bikorwa igihe yaba yarabonye akazi ntabikore. Tubifurije kuramba ku kazi mufite abagafite, tunabifurije kukabona batarakabona. Niba utarakora subscribe, kanda kuri buto y'umutuku byanditseho bikiza akamenyetso kameze nk'inzogera karakurikiraho. Indi nkuru yose tuzakora ubutaha izakugeraho ku gihe. Turagushimiye.